bavandimwe ne data, ndagusuje mu izina rya Yesu Uwiteka, duhana umugisha kadushimira Imana yongeye kwemera ko twigana igitabo cyitwa Gutinyuka Gusaba Ibirenze. Ubushize twarebe hamwe icyo cya kane cyavuga ngo kuva muri Lahodokiya ukajya mu mibereho isenderejwe, uburyo abana b'Imana bagomba kugenda berekeye igihugu cy'isezerano. Twabonye Abanyalahodokiya. Ese ni ayahe magambo yabwiye Abanyalahodokiya? Abanyalahodokiya babwiye aya magambo ngo nzi imirimo yawe yuko udakonje kandi ntubire, iyaba wari ukonje cyangwa wari ubizi. Nuko rero kuko uri akazuyazi udakonje ntubire, ngiye kukuruka kuvuga uti ndi umukire ndatunze kandi ndatunganiwe ntacyo nkennye, utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa kandi uri umukene w'impumyi ndetse wambaye ubusa. Abantu benshi barifuza kugira ubushyuhe mu bya mwuka. Twese turifuza kujya mu Mana cyane, ariko abantu benshi ba Mana yabakuye mu butita bw'ubukonje, ariko baraza bigumira mu kazu yazi. Twabonye ubushize abantu b'Imana Imana yakuye mu butita bw'ubukonje cyane. Twibukiranye ba Doug Batchelor, umuntu wari warazimiye ngo akabaho adafite intego, ako Imana iza kumugirira neza. Nawe ushobora kuba wari warazimiye cyane, waragiye mu buhenebere cyane bw'ibyaha, ariko Imana ikugirira neza ndetse uza gukanguka. Ariko muvandimwe, ushobora kuba uri mu kazu yazi, ubungubu uri kubaho udafite intego, nta kintu witayeho, imibiri uri gutangwa, ariko wahagarakiye aho ngaho, nta kintu witayeho, ntabwo uri gufata intego. Twabonye David ngo wari umufana ngo w'imikino ngo yo gutsikira kutubaho. Ubu ngubu ushobora kuba ari umufana w'ibintu by'isi cyane, ubijyamo cyane, ukaba warabiretse, ariko ukagera mu itorero ukibwira ko wakangutse, ariko ukajyana ubufana mu itorero. Hari abantu benshi bafana ababwiriza, hari abantu benshi batoranyije abo bumva, ariko muvandimwe ne data, dukwiye kumva ijambo ry'Imana tutarobanuye. Kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo inyenyeri nyinshi zizazima kandi ubuhanuzi bugomba gusohora. Abana b'Imana bakwiye kwiga ijambo ry'Imana bakarobanura ibizima. Rero muvandimwe ne data, ntabwo ukeneye kuba umufana w'umubwiriza kanaka, kuko uwo nguwo uri gufana ejo bundi niba ariwe nyenyeri zazima, ibaze nawe niba ariwe wafanye utaragiye mu ijambo ry'Imana, icyo kizakubana ikibazo kuko uri akazuyazi. Sherry Spitter ngo yarimbata y'ibiyobyabwenge kandi yasaga ngo nkaho atagifite igaruriro. Muvandimwe, ushobora nawe kuba waravuye mu biyobyabwenge, abenshi nta nubwo bigize babijyamo koko, ariko ushobora kuba ufite ikiyobyabwenge gikomeye cyane. Ikiyobyabwenge abantu benshi basigaye bafite ibiyobyabwenge bitandukanye, za televiziyo zabaye ibiyobyabwenge, za filime zabaye ibiyobyabwenge, za telefone zabaye ibiyobyabwenge, imirire turahari imirire tutakwiriye kurya yangiriza imibereho yacu. Ntabwo imibiri yacu ni insengero z'Uwiteka, ntakwiriye kujyamo ibyangiriza, ariko ushobora kuba hari ikintu wanze kureka kikakubera ikiyobyabwenge, filime zabaye ibiyobyabwenge. Bantu b'Imana, dukwiye kwitonda cyane, isuzume rero niba utari mu kazu yazi. Ivan Mez ngo yari umuhanzi ngo waririmbaga indirimbo za hip hop, injyana za hip hop. Rero nawe ushobora kuba utakiri umuhanzi w'iby'isi, ukaba uri guhimbaza Imana mu ndirimbo, ariko ukaba uri gukoresha imicurangire nk'iyo hanze n'ubundi wahozemo. Ukuri Satani ngo azigira imigambi ngo kandi azarimbura benshi biraye, azagira imigambi yo gukoresha uburyarya. Rero akomezanya uburyarya azabugeza mu itorero. Ntago ababajwe cyane nuko uri akazuyazi, ntago ababajwe cyane nuko wamucitse ngo ukava mu mibereho y'ubukonje bukabije. Anezezwa cyane n'abantu b'akazuyazi bafashe impu zombi, uri kuririmba indirimbo z'Imana zo guhimbaza Imana, ariko imicurangire ukoresha n'ubundi niyo wakoreshaga hambere. Isuzume mwene data. Pastor Rastara ngo yewe yasengaga ibigirwamana n'imyuka y'abakurambere, ariko n'uyu munsi hari abantu bibwira ko badagisenga ibigirwamana cyangwa se imyuka y'abakurambere, ndetse abenshi bibwira ko batigeze banabisenga. Ariko ushobora kuba ufite ikigirwamana umubyeyi akubereye ikigirwamana, inshuti zawe ari ibigirwamana kuri wowe, ndetse abagukoresha, abayobozi bawe, abashakanye. Umugabo ashaka kubeshya ikigirwamana, umugore akubeshya ikigirwamana. Ese akazi ntabwo gashaka kubeshya ikigirwamana? Amafaranga kuri wowe ntabwo akubera ikigirwamana? Isuzume neza urebe niba koko uri mu byizerwa, kuko ushobora kuba Imana yavuga ngo twubahe, ariko ntabwo ikundira abantu kugira ngo niba abo bantu bakubwiye ikinyuze n'ijambo ry'Imana, ukwiye kubaha Imana kuruta abantu. Isuzume
bene data kuko hari giye bizo nshuti zawe zikubwira ikintu kidakuriye ijambo ry'Imana kiditemera ariko ukabasha kuba wagikora ubwo ngo iyo nshuti yawe kubera ikigomana ako kazi kaba ko kubera ikigomana niba umukoresha akurarikiye gukora ikintu kitemewe ukagikora kuko ngo umwubashye ugaba kubera ikigirwamana hari indwara y'intangaza cyane yitwa kanseri iyo ndwara irakomeye cyane ariko yica benshi kuba tamenye ibimenyetso biza ngo gakiye gakeya njya mbona abantu batigeze babasha gusobanukirwa n'ibimenyetso bakarwara iyo ndwara iyo baje kuyibona nyuma atari tayo wenda kubimenyetso kuko atigeze amenya ibyo bimenyetso ibyo ari byo aza kurwara yagera ku munota wa nyuma ntagarura bigifite ahubwo agira akaremba kandi nta minsi mike ishira nta gihe kinini gishira bose baba bahuje bakahita bapfa ariko bamenye ibimenyetso mbere bakagenda basobanurwa n'utumenyetso duto dutoya abantu bita duto dutoya ko kureba televiziyo abantu babyita bitoya za telefone abantu babyita bitoya kuba wagira ikigomana cy'akazi abantu babyita bitoya kuko ataramye ikigomana cyahagaze cyashinzwe ariko muvandimwe iyo ndwara iyo umuntu yamaze kumenya utumenyetso dutoya baragenda niba yarafashe mu kuguru bakaba bakatuko kuguru aka kakomeza kabaho rero muvandimwe itakuri utwo tuntu dutoya utwo tuntu tw'abantu baboneka mu kazi yazi maze wihane ugire imibereho yo gusenga Imana iguhishurire ikwereke aho utari kugenda neza ikwereke ingamba ukwiriye gufata mbese murabizi iyo bukamana ryo kwitanga igice nicyo kintu giteje akaga gakomeye cyane gishobora kutubaho niba dukurikira Yesu rwose dukeneye kumukurikira aho ashaka kutuyobora nk'abana b'Imana bategereje kugaruka ka Kristo dukwiye kwigengesera tukaba abanyakuri tukamaramaza tukagira intekerezo nzima kandi tukitanga rwose niba mu by'ukuri dufite imyizerere mureke imyizerere ibe nyakuri mureke twite ku ijambo ry'Imana twandikiwe tugendere mu ijambo ry'Imana niba ijambo ry'Imana rikubwira iki ngiki ntago ari cyo ujye imbere y'Imana niyo mpamvu turi kwiga isengesho ujye imbere y'Imana utitirize usenga wige ijambo ry'Imana Imana ikomeze guhishurire uwanga umucyo umwe ntago abasha guhabwa undi mucyo ahubwo uzakomeza mu kazi yazi tukwiriye rero gusenga tukishingikiriza mu Mana Imana izatubashisha uyu munsi rero turigana icyo cya gatanu kivuga ngo ibiva ahantu hibanga ho gusenga imbaraga zo kwiyegura Imana umuntu ku giti cye reka munyemere duce bugufi dusenge Data twese uri mu ijuru Mana y'urukundo rwinshi turagushimiye cyane tugushimiye ko wemeye ko twongera kwigana igitabo cyitwa gutinyuka gusaba ibirenze udukangure niba wumva dusinziriye udushyushye Mana muri ubuno bukonje turimo udukure mu kazi yazi kagoretse isi muri iki gihe umwuka w'Imana atwuzure sabiye umwana wese uri kumva icyigisho mwuzuze mwuka wawe wera mugenderere tworoshye imitima uduhe kukwakira mu izina rya Yesu Kristo amen Weho nusenga ujye winjira mu nzu ubanze ukingurugi uhere kusenga so mwiherereye nuko sureye byiherereye azakugororera n'amagambo aboneka muri Mateyo 6 umurongo wa 6 Rimwe nigeze kumva umubwiriza avuga ko amenshi mu masengesho yacu aheruka gusubizwa vuba ari ubuhamya bw'uko Imana iri hafi yacu tubana nayo niba tutari kubona ibisubizo by'amasengesho yacu buri munsi birashoboka ko twaba tutari kuboneka buri munsi imbere y'Imana isuzume mwene data ese uboneka buri munsi imbere y'Imana sinzi niba byakwemerwa mu masomo y'abahanga mu by'iyobokamana ariko mu gihe tuzirikana ibi mureke ngire icyo mbabwira kuwitwa umunyamasengesho witwa Hide Nabarekera mwese kumva uyu munyamasengesho witwa Hide. Yohana Hide uzwi nanone nk'umunyamasengesho. Yari umuvugabutumwa mu gihugu cy'Ubuhinde ahagana mu 1900 kandi yari aremerewe n'umutwaro wo kumenyesha abandi by'agakiza ku buryo atarekeragaho gusenga kugeza ubwo Imana yabaga izanye undi muntu akamenya ukuri kandi ikongeraho n'undi. Umunsi umwe yumvise yemezwa mu mutima we ko akeneye gusengera nibura umuntu umwe ku munsi. Mu mwaka wari ugiye gukurikiraho yari intego yo gusenga idasanzwe kandi bamwe basegaga iyi intego bavuga ko itatekerejweho neza kandi yuzuye ubwirasi nyamara we yari afite amahoro mu Mana bityo ashishikarira gusenga kandi Imana yaramusubije nta gushidikanya ntago byari byoroshye gusenga ayo majoro yose no kwiyuzuza iminsi myinshi nyamara yarashikamye Imana imuha kuneja kandi mu mpera z'umwaka abantu barenga 400 bari bamaze kwiyegurira Imana binyuze mu muhati mwinshi yagize ubwo inshuti yitwaga Kerr yatekerezaga kuri uyu mwaka wa mbere yaranditse
yaranditse iti mbese yumvise anyuzwe amaze kubona ko ibyo bintu umuntu umwe ku munsi biciyemo nkuko twabonye yasengeraga ku munsi yari afite umuntu umwe agomba gusengera kandi Imana ikamugarura mu ijambo ryayo ariko uyu muntu witwa Hide nubwo ngo yabonaga ngo umuntu umwe ku munsi ngo ntago yumvise anyuzwe rwose ngo mbese bishoboka bite ko yari kurambirwa kandi umwami we atarambiwe mbese umwami wacu yari kumva anyuzwe ate igihe cyose akizi neza yuko hanze y'urugi hakiri indi ntama umwaka ukurikiyeho Hide yasabye Uwiteka kumuha imigisha isumbyeho none ubwo yasabye Imana kumuha abantu babiri buri munsi none Imana yaramusubije kandi abantu barenga 800 barahindutse kugeza n'icyo gihe ntabwo arakanyurwa umutware we no kuririra imitima byarushijeho kumuremerera kandi kubera yuko yari azi ko Kristo akwiriye kugarurirwa ubugingo bwabo yapfiriye gukiza umwaka ukurikiyeho yagundiriye Imana ahagaritse umutima kubw'impamvu yera ayingingira kumuha abantu 4 buri munsi byamusabaga kumara ibyumweru asenga amara ibyumweru arira amara ibyumweru akirana n'Imana mbere y'uko agira icyizere gihamya cy'uko Imana yamwumvise kandi ko yamusubiza kandi koko Imana yarabikoze uyu muntu witwa Hide nanjye arantangaza cyane uko bwagendaga iko ibyumweru uko igihe cyagendaga gishira niko yagendaga yongera byasaga naho buri gihe Yohana Yide aba ari kumva ijwi ry'umwingeri mwiza rimuhamagara riti mfite n'izindi ntama mfite n'izindi ntama yongeraga ibihe bye byo gusenga mwabonye ko yongeraga ibihe byo gusenga ngo yamaraga iby'umwihariko ngo asenga yamaraga amajoro menshi arira ni bande muri iki gihe Imana ubu ngubu muri iki gihe Imana ikeneye abana bayo tugeze mu bihe bikomeye cyane yahoraga ashakana urukundo imitima yazimiye ku buryo atanyugwa n'ababonetse yaba umwe babiri cyangwa se bane ku munsi aho ngaho ntago bamunyuraga wese uzanira bangahe ku munsi ni kangahe wemera Imana ikagukoresha insinzi ikomeye yakurikiye amasengesho ya Yohana Yide ntiyabonetse hadatanzwe ikiguzi kandi ni ikiguzi ahari bake gusa muri twe bakomera gutanga kubera umutwaro wo gusenga ashishikaye no guhangakira imitima y'abantu yari yikoreye kandi kubera imbaraga byasabaga umubiri wo kuko yamaraga iminsi n'amajoro asenga ndetse rimwe na rimwe akamara ibyumweru mu masengesho umutima we wavuye mu ruhande rw'igituza usanzwe ubamo ujya mu rundi umutima wa Hiduyu ngo yaje umutima we waje kuva mu ruhande wari urimo ujya mu rundi ruhande kubera gusenga muvandimwe uratekereza ayo masengesho yawe yahuti wibwira ko hari icyo yakora reba uyu munyamasengesho Hide umuntu wasenze umutima we ukanimuka ngo nyuma y'imyaka mike akina na bikomeye isengesho ngo yishwe n'indwara yishwe n'indwara y'umutima akiri muto umutima uraturika kubwo gushaka abazimiye sinzi niba uyu munyamasengesho Hide muri kumva isengesho rye sinzi niba muri kumva amasengesho yagiraga mbega ukuntu imitima yacu itentebuka uyigereranyije n'uyu munyamasengesho n'uyu mwigishwa ukomeye cyane nyamara se nanone niki gitekerezo ntigikwiriye kudukangura tugatinyuka gusaba Imana ibirenze nikanga wasengeye ibintu ukarambirwa ugaparika nikanga yasengeye ababyeyi ukarambirwa ugaparika nikanga yasengeye abaturanyi ugaparika nikanga yasengeye umwana wakunaniye ugaparika nikanga yasengeye umuryango wawe ngo ukizwe ugaparika nikanga yasengeye abo mukorana ugaparika n'abandi inshuti nikanga wasengeye ukaza guparika ako umunyamasengesho Yide we yagendaga yongera uko umunsi wije undi ugataha akagira ibihe bikomeye n'Imana agafata ibyumweru arimo arasenga akarara amajoro ngo arira ari gutakamba ngo ashaka kugarira abantu Kristo mbe ukuntu dukwiye kwigira cyane kuri uyu munyamasengesho witwa Hide ngo amwe mu magambo nkunda cyane ni amagambo aboneka mu mwuka w'ubuhanuzi agira ati ni amahirwe ya buri mukristo wese kudatekereza kugarukira ku mwami Yesu Kristo gusa ahubwo ni amahirwe yo kumutebutsa aboneka mu rwandiko rwa Petero 3:12 iyaba bitirirwaga izina rye bose beraga imbuto zimuhesha ikuzo mbega ukuntu abatuye isi yose babibwamo imbuto z'ubutumwa bwiza mu buryo bwihuse kandi bidatinze umusaruro ukomeye uheruka wahita wera kandi Kristo yaza guteranya umusaruro w'ingano z'agaciro gakomeye muziko Kristo kuba atari maraza ari ategereje ko abana b'Imana bamutebutsa ariko abana b'Imana baricariye
nkunda kuganiriza abantu iby'umunyamasengesho witwa Hide. Kubera ko ubuhamya bwanyeretse ko mfite ikibazo mu mibereho yanjye yo gusenga, kurenza ubundi buhamya ubwo aribwo bwose. Ese wowe wisanze gute wigereranyije n'uyu munyamasengesho witwa Hide? Shobora kuba nta bihumbi by'abantu ndi kuzanira Kristo nk'uko abandi bavuga butumwa n'abayobozi bari kubikora. Nta gushidikanya kandi siniyumvamo ko ndi ku rwego rwaho nshobora gusaba Imana kumpa umuntu umwe ku munsi wihana, mfite icyizere kidashidikanya ko mubona. Nubwo bimeze bityo, mu gihe gishize Imana yankozeho ku buryo ntashobora gusaba nibura kunsubirisha isengesho rimwe ku munsi. Kandi igihe natangira kwandika no kubika ibisubizo nahagaga buri munsi guhera mu myaka ibiri ishize, nta munsi n'umwe wiraga ntabonye nibura igisubizo cy'isengesho rimwe. Hari iminsi imwe nabonaga ibisubizo bine cyangwa bitanu ku masengesho nabaga nasenze, ndetse umunsi umwe muri ibi byumweru bishize nabonye ibisubizo birindwi. Twibushize twabonye ko kubera no gusenga huti huti, abantu bahaguruka batazi n'ibyo babwiye Imana, abantu bahaguruka bakagenda ku buryo babajije amasengesho isengesho bajyanye n'Imana icyo baganiriye batabasha kubimenya. Ariko uyu munyamasengesho, uyu Melody Mason, we yagendaga yandika utwo dupapuro naratubonye, yagendaga yandika kuri buri gapapuro uyu munsi akandika ibyifuzo by'amasengesho. Kandi ngo ntago yaburaga n'umunsi n'umwe abura gusubizwa n'igisubizo cy'isengesho na rimwe yabaga yasenze. Kandi ahangaha aratubwiye ngo aherutswe gusubizwa ku munsi ibisubizo bigera muri birindwi. Isengesho tukwiriye kuriha agaciro, bantu b'Imana. Dukeneye kugira ubujyutse ku kintu cyitwa isengesho. Imana twasengaga n'ubu nikwiri. Imana ya kera n'ubu ni kwiri, twabonye ko idahinduka. Imana iracyakora ibitangaza. Dukeneye ahubwo kwe guhindura imyitwarire yacu, mpereye ku buryo mbona Imana igarura isano yangiritse, ku buryo abashakanye bendaga gutandukana nkabona ukuntu igarura mu kuri abantu bari barazimiye mu buryo bw'umwihariko, nkabona agakiza ko mu bya Mwuka n'iby'umubiri abantu bari kwakira, nkabona ukuntu inzitizi zidashobora gukurwaho imbere yanjye, nkabona ibyo nari nkeneye bisubizwa mu gihe nta wundi wari ubizi keretse Imana, nkabona ibibuye bikurwa mu nzira nyuramo, nibyo n'amabuye nk'ay'Imana ikayakuraho nayo, nkabona ukuntu impa ubwenge, nkabona mu buryo butangaje inkangu ikangura umuryango wanjye ikampa ubwenge, kandi mu buryo butangaje igakora umurimo. Biragaza ko ntashoboye kubona umwanya uhagije wo kubasangiza ibitangaza bibera hirya no hino, ariko rero koko nabonye Imana isubiza amasengesho yanjye buri munsi rimwe na rimwe mu buryo bukomeye, ubundi bikaba mu buryo bworoheje, nyamara buri gihe byabaga mu buryo busobanutse. Ukwizera kwanjye kwagiye kurushaho gukura. Nizera n'umutima wanjye ko Imana yifuza ko twitegura kubona ibirenze, tugasengera ibintu birenze, kandi mu kwizera tugasaba ibirenze. Kandi byose bitangira muri aya masengesho yo kwitanga umuntu akajya mu rwiherero ku giti cye. Ntidushobora kurota cyane niba tubaho kandi tugakora dukurikije ubushake bwayo. Ibi ntaho bihuriye n'impano zacu n'ubushobozi dufite, birarebana n'ubushobozi bwayo. Dusengera kugira ngo imigambi ye abe ari isohozwa. Ibyamumezwe bitwibutsa bityo biti, si ngombwa yuko mujya ku mpera z'isi kugira ngo umuntu ubwenge, kubera yuko Imana iri hafi. Si ubushobozi mufite uyu munsi cyangwa ubwo muzagira buzabihesha insinzi, nibyo Imana ishobora gukora. Dukeneye kugira icyizere gike mu byo umuntu abasha gukora, maze tukagira icyizere cyinshi cyane mu byo Imana ibasha gukora buri muntu wese wizeye. Imana yifuza ko uyikurikira mu kwizera, yifuza ko wiringira kuyibonaho ibikomeye birenze. Ibyo ngibyo nibyo Imana yifuza. Nubwo gusengera hamwe n'abandi bizana imigisha ikomeye, nubwo twabonye ko gusengera hamwe ari byiza, gusenga uri wenyine mu isengesho mu rwiherero ni amahirwe adasanzwe adashobora gusimburwa no gusengera hamwe n'abandi. Kumenya Kristo ku giti cyawe no kumenya uburyo bwo gukirana uri wenyine ni iby'agaciro gakomeye kugira ngo tubashe gusenga mu bya Mwuka, byaba ku giti cy'umuntu cyangwa se ku itsinda ry'abantu benshi. Nese ni ibiki bikomoka ahiherereye iyo umuntu yagiye ahiherereye agasenga? Mu bitabo byinshi bya Ellen G. White afite byinshi avuga ku murimo w'isengesho ryo mu bwiherero. Yaranditse ati, hejuru ibindi byose ntidukwiye kwirengagiza isengesho ryo mu bwiherero kuko ari ryo bugingo bw'umutima. Ntibishoboka ko umutima wagubwa neza mu gihe isengesho ryirengagijwe. Isengesho ryo mu muryango cyangwa iryo mu iteraniro ntirihagije. Mu rwiherero nimureke umutima ukangurirwe ijisho ry'Imana rigenzura byose.
abantu benshi bajyaga bavuga ngo wenda mu miryango twasenze, mu materaniro twasenze, bakaza bihuta cyane. Ariko Imana ikeneye cyane ko wongera ukagira isengesho ryawe ku giti cyawe. Mujye mubyibuka ukuntu abantu bataga bavuye nko ku rusengero gusenga, noneho bakaza bagera ku funguro bagiye kurya bakavuga bati neka twirire n'ubundi ku rusengero babisengeye, cyangwa se abantu bajya kuryama umuntu ku giti cye ntabashe kuba yasenga akishingiza ku masengesho yabaye mu rwiherero gusa bari mu muryango. Imana iracyakeneye cyane ayo masengesho, ni meza ariko Imana iracyakeneye cyane amasengesho ku giti cyawe. Birashoboka yuko umwe mu baguruzi ba Kristo bazwi cyane babayeho mu myaka 500 ishize ariwe Martin Luther, umuyobozi w'icyaje cyitwa ubugorezi bwa Giprotestani, amaze gukomezwa no kwiga ijambo ry'Imana no kumara amasaha menshi asenga, yarwanyije amakosa n'inyisho z'ibinyoma y'upapa byari byarahejeje abizera benshi mu mwijima igihe kirekire. Mu masengesho dusenga niho duhabwa ibisubizo by'ububyutse, niho dukanguka. Muvandimwe, niba utaratangira gusenga wiherereye, ntabwo uzigera ukanguka wicariye. Ariko Imana ikeneye kujya imbere yayo ukamara nawe igihe kinini ikakwishyura ikakwereka icyo ukwiye gukora. Uyu Martin Luther ngo yahagaze ku kuri kw'ijambo ry'Imana ritunganye kandi ahabwa imbaraga binyuze mu mugisha uva kuri Mwuka Wera, maze azana impinduka yanyeganyije ubukristo bwo ku isi yose, kandi n'ubu ikaba ikibunyeganyiza. Byavuye he? Mu gisubizo cy'isengesho. Yahisemo guhagarara ashikamye maze ahangana n'ibyasaga n'ibidashoboka, nuko abayobozi b'upapa bamwohereza aho yagombaga kwicirwa nk'uko bagiye babikorera abandi mu bihe byari byarabanjirije icyo gihe. Nyamara arashikama, ntiyakurwa mu byimbo bye n'izo mbaraga z'umwijima zari zahagukiye kumurimbura. Abandi babonye umwete we udacogora kandi bakemezwa mu mitima yabo n'ukuri yigishaga, bahitamo guhagarara na nawe mu ruhande yari arimo. Mbese ibanga ryari rihe mwene data? Urumva urufunguzo rwari ruruhe kugira ngo abashe kubaho iyo mibereho? Ni gute yashoboraga guhagarara afite ubutwari ahangana n'imbaraga z'ubuyobozi bw'idini bufite ububasha no guhindura intekerezo z'abantu mu isi kandi ntahungabane? Igisubizo ni ikihe? Igisubizo ni isengesho. Imbaraga zizavuga mu masengesho yo mu rwiherero. Ese ko tubona ko ibyabaye ari byo bigiye kongera kwisubira? Muvandimwe data, bidatinze cyane vuba ahangaha ibi ngibi bigiye kwisubira, kandi ngo byo bizaba bifite uburemere bukomeye cyane. Hazaba hari umubabaro ngo utarigeze kubaho. Ese muvandimwe, niba utari gusenga, igisubizo cyawe cy'isengesho ngo uzakibona giturutse kandi utari gusenga? Mwite kuri ubu buhamya bwa Martin Luther, n'uburyo yizeraga imbaraga z'isengesho. Ntago ari imbaraga z'ubushobozi bwe zamuheshaga kunesha, ntago yishingikiza ku mbaraga afite. Oya, nawe ntago ukeneye kwishingiza ku mbaraga zawe ngo wirebe ugire ngo uzabasha gutsinda. Biriya ni ibihe bikomeye tuzaba tugiye kujyamo. Rero Imana ikeneye ko dusenga. Igihe abanzi bakomeye barimo bahuza imbaraga kugira ngo batembagaze kwizera kwa kigorozi, kandi inkota nyinshi zisa n'izavanywe mu rwubati ngo zimusogote. Luther yaranditse ati, Satani ari kongera umujinya we, abayobozi bakuru b'idini baraducira igico kandi dusumbirijwe n'intambara. Mwinginga abantu guhagarara bafite ubutwari imbere y'intebe y'Imana, bizeye kandi baseka kugira ngo abanzi bacu basindwe na mwuka w'Imana, maze abantu benshi bayoborwe kukubona amahoro. Imbaraga iyobora ubushake bwacu ndetse n'umurimo wacu ni isengesho. Mumenyeshe abantu bose ko inkota zibanguriwe kandi umujinya wa Satani ubahagurukiye, maze basenge. Nta yindi ntwaro tugiye kurwanishwa mu gihe abandi bagiye kuba bafite intwaro zikomeye cyane, mu gihe abantu bazareba intwaro bakagira ubwoba bakihakana ibyo bari barize, ibyo bari baravuze igihe cyose. Abantu b'Imana, ubu ngubu twe tugiye kurwanisha isengesho. Niyo ntwaro dufite ikomeye kurenza izindi. Tukeneye gufata isengesho tugasenga Imana. Mu bisubizo by'isengesho ngo Imana ishobora guhindura ibintu bitashobora guhindurwa n'isi. Kugamasengesho yacu tuzakora byinshi biruta iby'abanzi bacu babashaka kugeraho binyuze mu bwirasi bwabo. Igihe kinini cyose abanzi bateguye barateguye cyane, imyiteguro murabona ukuntu yakozwe. Abantu b'Imana ntitwabashije kumenya, ariko mu gihe Imana ibashije kutuhishurira, mureke abantu b'Imana dusenge. Amasengesho yacu araza gukora ibintu biruta iby'abanzi bacu bateguye igihe cyose. Nubwo ibikorwa by'abantu byari urucantege kandi bigaragaza ko hari akaga kari imbere, ngo Martin Luther we yari azi ko akorera Imana idashobora gukumirwa cyangwa itegekwe n'imigambi y'abantu, kandi ngo Imana yagororeye kwizera kwe.
mu rwiherero haturutse imbaraga zanyeganyeje isi mu gihe cy'ubugorozi bukomeye. Imana iragutegereje njye nawe, iradutegereje cyane kugira ngo mu mbaraga z'isengesho Imana iduhe imbaraga zijye kunyeganyeza isi. Ubw'isi irimo iranyeganyezwa n'abantu bakomeye, ubw'isi irimo iranyeganyezwa, reka natwe dukoreshe isengesho tunyeganyeze isi. Bene Data, impamvu tubona nta kintu kiri gukoraga gikomeye n'abantu b'Imana, impamvu turi kubona Satani ari gukora wenyine, ni uko twarambitse intwaro yacu hasi y'isengesho. Reka njye ntawe mvandimwe, reka dukanguke cyane dukoreshe imbaraga. Aya ni amagambo ngo Martin Luther yanditse ngo muri icyo gihe, ngo yanditse ngo amagambo ngo ntiyashobora kumara umunsi nibura adafashe amasaha atatu ngo asenge, kandi aya masaha yafataga muri cya gihe cyiza kiberanye no kwiga. Ese wowe ufite igihe kidahinduka n'Imana? Ese ujye ugira igihe gikomeye cyane cyo kubana n'Imana kandi cyiza mu rwiherero rwo mu cyumba cye? Ngo uyu Martin Luther ngo mu rwiherero rwo mu cyumba cye yumvikana asuka ibiri ku mutima w'imbere y'Imana, amagambo yuzuye urukundo, kubaha n'ibyiringiro. Mbese ni igihe umuntu avugana n'inshuti ye yavugaga amagambo nk'ayo ngo ndabizi y'ukuri Data ukaba n'Imana yacu, kandi ushaka gufatanya n'imbaraga z'akarengane gakorerwa abana bawe kubera ko uri kumwe natwe mu kaga turimo. Iki kibazo cyose ni icyawe, kandi ukuboko kwawe niko kwaduhatiye kugira icyo tugikoraho. Turengere rero Data, ngo yavuganaga nk'uvugana n'inshuti ye. Twarabibonye mu byiciro byatambutse ko Imana yacu dukwiye kuyifata nk'inshuti yacu, tukayibwira ibiri ku mutima, tugasuka amaganya yacu imbere yacu. Reka mbabwire, ntabwo ari Luther gusa wagaragaje imibereho. Twabonye ko no mu ijambo ry'Imana abakurambere bacu bayigaragaje, ba Daniyeli, ba Esiteri, abami bagiye batandukanye, kandi Imana ikabaha imbaraga ikabamaramo ubwoba. Rero natwe dukwiriye, ntabwo Imana yigeze ihinduka. Imana ishaka ko imibereho yaranze aba bakurambere natwe aba ariyo mibereho ituranga. None si igisubizo cy'Imana cyabaye ikiye muri ibi bibazo? Ibyahumetswe bitanga igisubizo. Imana yumvise gutaka kw'abagaragu bayo, yahaye ibikomangoma n'abagaragu ubuntu n'ubutwari byo gukomeza ukuri aho bari bahanganye n'amategeko y'umwijima w'isi. Abagorozi b'abaprotestanti bari barubatse kuri Kristo, kandi amarembo y'ikuzimu ntiyashoboraga kubatsinda. Muvandimwe ne Data, iyi ni intambara tugiye kujyamo, ni intambara ikomeye iheruka y'isi. Dukeneye kugira iyi ntwaro cyane y'isengesho. Isengesho ni impano ikomeye iruta izindi zose. Mu gihe gitabo cyitwa Mu bikari byo mu ijuru, In Heavenly Places, duhamirizwa dutya ngo kwinginga ijuru k'umukiranutsi woroheje hanyuma y'abandi bose gutera Satani ubwoba kurusha amategeko teka atanzwe n'abayobozi bakomeye cyangwa iteka riciwe n'abami. Niyo waba uri umukiranutsi woroheje hanyuma y'abandi ariko ugaterura isengesho ukinginga ngo bitera Satani ubwoba, amen, mbega ukuntu intwaro ariyo ntwaro ikomeye dufite. Mbese dusobanukiwe neza n'icyo ibi bintu bivuze? Binyuze mu mpano y'ijuru yo gusenga, Imana yaduhaye ububasha bwo gukora ku mitima abami n'abatware b'isi badashobora kugira. Ibi birakomeye, ibi ni ibintu bikomeye cyane kubisobanukirwa. Nyamara dushishikarizwa inshuro nyinshi muri aya magambo ngo musabe muzahabwa, mushake muzabona. Aya ni amagambo aboneka muri Mateyo 7 umurongo wa 7. Nyamara ntago duhabwa kuko tudasaba. None se ko wicariye, ese isi zanyeganyega gute? Satani arakomeza yinyeganyize kuko abantu b'Imana ntago bari kunyeganyiza isi n'isengesho. Kugeza none ntacyo mwasabye mu izina ryanjye, niko Imana iri kuvuga. Musabe muzahabwa ngo umunezero wanyu ube wuzuye. Aya ni amagambo aboneka muri Yohana 16:24. Dushobora kwitegura guhabwa ibintu bikomeye birimo no kugerwaho na Mwuka w'Imana mu buryo bukomeye igihe tuzaba twizeye amasezerano ye. Nicyo twisinyishize ku masezerano, nicyo twiga ijambo ry'Imana, twiga amasezerano yayo tuyashyire mu bwonko, tuyishyikirize, udusenge, dusaba Imana kugira ngo isohoze amasezerano yayo. Imana uko yari iri ejo n'ubu niko iri n'uyu munsi kandi niko izahora, ntigeze ihinduka. Imana nk'uko twayibonye itegereje kwerekana gukomera kwayo mu cyimbo cyacu. Nyamara ntago ifungura inzu y'imigisha yo mu ijuru babandi biyizira hutihuti bagahita bongera bakigendera. Reba iyo mibereho yo kuza ukahita wongera ukigendera, ishaka
ko uguma imbere yayo. Imana ashaka ko umwanya wayo tuyiwuharira. Imana muri iki gihe irifuza abana ko bayigumaho bakayitakambira bagakirana nk'uko Yakobo akavuga ati ngewe sinkurekura datampaye umugisha. Ishaka ko imitima yacu igira inyota. Ishaka ko umuntu ayiyegura ku giti cye kandi igashaka ko abandi bararama. Irashaka ko turarama nk'uko mwibuke cyagiye twabonye ukuntu Aburahamu yararamye. Kandi isezerano Imana yamuhaye icyo gihe n'ubu ngubu ngo riracyagira gute? Riracyasohoza. Itegereje abandi bashaka kuyimenya buri muntu ku giti cye. Ntagishaka babandi bakiri abafana twabonye turi gutangira. Ntagishaka babandi bakiri kugendera ku wundi muntu uwo ari we wese. Irashaka umuntu uri imbere yayo ku giti cye. Irashaka wa wundi uri imbere yayo mwete Imana. Nyihishurire umenye umutima wanjye, umenye intege nke zanjye, umashe kunkura muri Laodikiya, unyuzuze mwuka wawe wera. Imana irashaka babandi bararamye bari gusaba gusohorezwa amasezerano Imana yasezeranye. Bashaka ko mwuka wera buzura maze bakagenda. Nyamara ikibabaje hari amasengesho rwose bisa naho atazigera asubizwa muri iki gihe. Aya masengesho turi kubona y'abantu baza huti bigendera bagahita bigendera baza ejo bundi bakagaruka bakigendera. Nta hari amasengesho muri iki gihe atazigera asubizwa. Ya masengesho tudatinyuka gusenga mu rugendo tugenderamo n'Imana tujya mu ijuru hari imwe tudashobora kubona. Ibyo ni bya bindi tubamo abanyantege nke ntitubisabe mu kwizera. Hari imipaka abantu bishyiriyeho, ya mipaka twagiye tureba. Hari ibintu abantu kwizera kwabo bagushyiriye nk'umupaka. Igihe Imana igeza kutwereka ibishoboka byinshi biri imbere yacu, iratubwira iti ntabaze ndagutabara, nkwereka ibikomeye birije utamenya. Shobora gukora byinshi cyane birenze ibyo wigeze utekereza cyangwa ngo ubirote. Ijuru si umupaka w'ibyo nshobora gukora, nyamara mukwiriye gusaba, mukwiriye kwizera. Ese muvandimwe, ukwizera kwawe kuhagaze gute? Rikujya imbere y'Imana usabe kugira ngo iguhe kwizera gukomeye kutabasha kujegajega. Ukwiriye gusaba, ntabwo ukwiriye kwicara. Kandi kiruta ibindi, mukwiriye kunshaka. Imana ivuga iti mukwiriye kunshaka. Mbese tuzizera amasezerano ye? Mbese tuzamushaka kurushaho? Mbese tuzashikama mu ijambo rye? Bona nubwo imiraba yabishegera ahatuzengurutse. Niba tutabanye n'Imana amaso ngo uwo munsi tube turi gusenga, ntago ibimibereho tuzayibaho muri iki gihe kigiye kuza. Ahubwo tuzagamburura aba babandi batwagize ibigirwamana bazatubwira ibintu tuve mu murongo, kuko ntago twigeze tugirana ubushuti n'Imana, ntago twigeze tubana nayo igihe kinini ngo iduhe imbaraga itwuzuze mwuka wawe wera. Imana muri iki gihe turimo irashaka ngo nge nawe tuba abagabo n'abagore biyoroheje mu mutima, bazamara igihe bari mu mavi ahantu hiherereye, bagakirana ijoro ryose niba aricyo kintu gikenewe kugira ngo kuri kubwirizwe kandi imitima igarurirwe ubwami bw'Imana. Muvandimwe, ushobora kuba uri kureba ukagira ngo ntabwo abantu bari maso bari gusenga, ariko ndakubwiza ukuri rwose ko abantu benshi bari maso bari gusenga, bari kurara amajoro, barifuza ko Imana ibahe umugisha, barifuza mwuka wo ku rugero rwo hejuru. Muvandimwe, ba maso udasigara. Ubwo Imana igenderera abandi, ndagusaba kugira ngo ntigusige, nanjye ntinsige. Ushobora kuba wiryamye ugira ngo ni ibintu biracyasanzwe, ntabwo abantu b'Imana bazabyuka amajoro ngo babe maso ngo baze bakubwire. Ahubwo reka ku giti cyawe ube maso, ukanguke. Imana yashaka abagabo n'abagore bahagaze mu ijambo ryayo, bafite kwizera kandi bagasenga bagakesha ijoro. Mbese tuzaba abagabo n'abo bagore? Ese urumva urimo? Uyu munsi ndagutumira mu mukino wo gukirana. Ukeneye nawe kumenya gusenga utitiriza utarambirwa. Abantu benshi barimo baribaza ngo se biragenda bite, ibi ngibi ko biri kwanga? Ariko ukeneye kujya imbere y'Imana ugatinyuka gusaba birenze. Wikomeza kwivutsa imigisha Imana yagennye. Twese turi abana bayo. Imigisha Imana yagennye, aya masezerano Imana yatanze, twese ni ayacu. Wikomeza kuyivutsa. Tuzaba abaneshi gusa mu gihe tuzaba turi ku mavi. Wikwihagararaho, ahubwo tangira ushake Kristo. Ibyaha byawe bibwira Imana ikweze, Imana iguhindure ube wakwakira mwuka wera.
twe gukerensa amahirwe twahawe amahirwe dusigaranye make cyane reka tuyakoreshe turi gukoresha intwaro twitoza gukoresha intwaro nta musirikare ujya ku rugamba ataratojwe gukoresha intwaro oya ahubwo abanza gutozwa iyo ntwaro nuko yagera ku rugamba agakoresha iyo ntwaro impamvu tubona nta bitangaza biri kubaho nuko twarekiye gushaka Imana nuko twavuye mu byo Imana yari yaragennye kuva kera tukabivaho nuko tukabaho Satani yaraturiganyije cyane Imana yadukuye muri Egiputa nkuko twabibonye ariko abantu benshi bari kuzuyara cyane muri buno butayu Satani azigira imigambi